Udukecuru tuba tumeze neza, tuba turyoshye rwose kurusha n'inkwi. Usanga ni agakecuru rwose gafite ibuno kameze neza, Kagenda katabikozeho cyane, ugasanga ni very good. Aha yakamurikiye n'insuhuzo ye mu kanya, nawe uramuhe yawe. Okay, none Uyu mwana ko afite n'ibuno ryoroshye sha, hacya mungu riroroshye. Sha, riri kujegera rwose. Nta mukobwa ushobora kubwira umuhungu ngo wambabarire ukampa ituru rwose. Wamva uzabaza abo nabuze, abo nabuze, gise najya gupfa ntabwo Kwicwa n'iki se? Ni benshi, ntutume mbishaka gusa. Yego ko. Ngo bishaka. Ntabwo wanyima, vraiment ntabwo wanyima. Ntabwo ndi kudemara rwose, wihangane. Ndabyikorera. Ntacyo nakumarira. Ntugire ikibazo, ndabyikorera. Kandi atari kudemara nk'uko bivuze, udahaguruka. Ndamufasha nyihagurutse. Ndakubwiye, ntabwo ngiye kuzicwa n'akazahoraho. Nyine si cyo kibazo. Iki ni ikizahoraho, ni nka Primus, nk'uko utamara Bralirwa. Ntabwo ngiye kuzicwa n'akazahoraho rwose. Wajya wumva se? Wabona nta n'ikariso wambaye. Muri seri zane kamera se turebe ibyo. Ubugumye tuzakubwira uko byagenze. Nawe ntubagaragaze, nusanga ari byo bariya. Uzi ko wa mukobwa ari sérieux ese? Ko ndeba bagiye imbere ya toilette, nk'umuntu yajya kuri toilette akababona shit nawe bakora cyengeye. Yo, what's up, what's up, it's your boy Munondo James Personal Pirate nyiti nawe mu rugamba itagati katetswe Imana kadaye no umuyaga miti samenti original ko nabyemeje cyengeye ku muriro ntagukura. No muzi ntabwo ndi bubatindire, reka nangire mbaha gift ya Yakamwana. Yakamwana, tagoye kazi ko Kigali 250 hari abantu benshi cyane bagukumbuye, bari bamaze iminsi bandika muri comment ngo Yakamwana se ko mutagiduha show, bimeze bite? Bana, ameze neza, uretse gusa utubazo nagiye ngira muri iyi minsi, utubazo two kugenda mfungwa, utubazo urabizi mu kabari haba utubazo twinshi. Ni bari danger man. Ubundi nageze Musanze nkurayo akadega, ariko nyiramahirwe baramfungura. Ngeze hano naramara kabiri. Bagusubiza. Agakecuru ndagasunika kaba kaguye hasi, ariko ni agakecuru gafite ibuno rimeze neza. Buriya hari udukecuru twiza abantu. Tufite. Buriya njyewe nigeze kurongora umukecuru ebana muri hejuru rwose, umukecuru nyamukecuru. Arambwira ngo none se ngo chéri, ngo urumva naryoshye kurusha yari inkumi se? Umukecuru bya nyabyo? Umukecuru ufite imyaka urutana mama, ufite imyaka hafi 70. Noneho njyewe nkajya ntinya kumwita chéri. Urabona umuntu ungana na nyoko, ntabwo watinyuka kumwita chéri. Ntabwo biba. Noneho njye nari ndi kumubwira ati sha mama, uraryoshye rwose. Si ukuntu yankubise urushyi. Ahubwo iryo jambo Uri kurongora nyoko ngo se? Mama ngo uraryoshe. Benshi ko mwita chéri, ngenda amubwira mama uraryoshye rwose. Uramubona ari mu rugero rwa mama. Ese yakare kagenda nawe mwibaza akantu gato aho ngaho, mise ngira akamatsiko. Iyo uri ku muntu ufite imyaka nk'iyo ngiyo muri hejuru, wumva bimeze gute? Wumva uri nko ku Burya hari udukecuru tuba tumeze neza, tuba turyoshye rwose kurusha n'inkwi. Usanga ni agakecuru rwose gafite ibuno kameze neza, Kagenda katabikozeho cyane, ugasanga ni very biransekeje good. cyane, biransekeje cyane yaka. Biransekeje Burya cyane umukecuru ngo Seri. mama ngo uraryoshe. Hari udukecuru tuba turyoshye rwose, tumeze neza kabisa. Nese yaka, uriya mukecuru wa unumvise ngo waramusugumye nyine aragwa Oya, baragufunga. Namukozeho gatoya akubita akabuno hasi, kandi dusanzwe dusangira. Musanzwe n'inshuti musangiye yanjye. inshuti yawe. Eba none umukecuru ararambye, arasiriba, yanga guhaguruka. Aranyishe, aranyishe. Bivuze ngo Aranyishe, aranyishe. Bivuze ngo muze Nayo nanamucitse, ahubwo sinzi ukuntu nongeye kugaruka, numva nta kibazo. Nsanga yahamagaye pandagari, yahamagaye imodoka y'umurenge. Nkiyagera bahise banyicaza mu mazi, imvura yari yaguye. Nuse kuki ari inshuti yawe musangira buri munsi akaba yakiyongoza guhamagara ibyo pandagari ngo bagufunge? Oya, ni inzoga. N'ejo bundi twari turi kumwe nkimara gufungurwa, niwe wananyakiye cyo kurya byeri, abantu ndinganiza n'ameza kabiri. Nese yaka mwana, kano kanya inshuro amaze gufungwa kubera byeri ko ari nyinshi, ntabwo wakikubita agashuka avuga ati noneho reka nirinde inzoga ndebe ko namara kabiri ntongeye gufungwa? Oya, buriya inzoga twese zidukoresha amakosa, ariko after ukaza kwicuza nyuma, ariko yabyo. ukaza gusanga koko ko wakoze amakosa. Buriya kwicuza bibaho. Kubera iki? Waguye muri degu utabishakaga, ariko iyo inzoga zigushizemo uri kuri polisi, uri mu ipingu, abantu usubiza ubwenge ku murongo, ugasanga uri umunyamakosa. Kano kanya hari abantu benshi cyane batekereza se bandika muri comment ngo yakamuha ahebye inzoga agaheba n'indaya yagenda uhinduka akaba nk'umujene w'imyaka 15. Wengewe ndetse inzoga ubundi n'ikintu kinkurura mu ndaya ni inzoga. Jyewe ndetse inzoga, ebana, nakwambara neza, nkajya ndya n'abana bahiye rwose, nkajya ndya abana rwose, nkajya ndya amabebi meza. Urumva za Abana ndaya rwose. Cyabo zigiyemo kandi rwavuze ngo ni uguheba inzoga no guheba indaya, kureka inzoga no kureka indaya. Urabona, entertainment nyarwanda nta mafaranga afatika tuba dufite, uretse n'aba batubona gusa kuri social media, ariko nta mafaranga afatika kuba dufite. Urabona hari indaya rwose ushobora gukubita iry'itanu, ukamujyana muri hoteli, ahantu wenda petit Mützig igura 2,500, Igura 500, mugatahana, ukajya muri douche, ukoga, ukaryama ku buriri bwiza. Naho se nkatwe, urafata indaya y'1000 ikakuraza ku mukeka, mu gitondo ukabyuka uri gutonekara, nta kurya, kandi ngo mwarariye icyuma kivanze na Energy, ubwo mwanyweye inzoga ihenze. Uzi gufata ngufu ukayivanga na Energy, ngo ubwo mwanyweye inzoga ihenze, ukabyuka mu gitondo uri gutonekara imbavu, waraye ku mukeka, nta kurya, ntaki. Indaya turongora, indaya z'amafuti zitanateka. Ko hari indaya ujyaho rwose mu gitondo ugaporeza, Hari akantu waraye ku buriri hari akantu bwiza ugeze kumva uri kuvuga ngo indaya ngo ukayigurira ngo nyamanga ibiki, ngo ibirayi ibiki, ngo bamara kugera mu gitanda igatangira gufunga amaguru. Kugira izo ndaya zirahari, nanaziyame mwandaya. Nanjye koza biba byakubayeho. Niba wowe nakuguriye icyo kiro cy'akabenzi, nkuguriye ibirayi bimeze neza bisize ikirungo ka mayonnaise, niba ari n'agafiriti bakatiyeho agatunguru, n'akamoto. Unyweye byeri, warangiza twagera mu buriri ugatangira kubumba amaguru. Ese uba uri kubumba amaguru, ibyo birayi uba uri kumiragura ntabwo bari kuri Kandi fagitire yanjye. Umunwa we yawubumbura ari kunywa no kurya. Amaguru neza, ninjiremo neza. Très bien. Umunwa we yawubumbura arimo kunywa no kurya, ariko kubumbura amaguru. Umunwa akasama ari kurya, ari no kumira, ariko mwagera mu gitanda agatangira agafatanya amaguru. Rekura amaguru. Winjire Njyewe fresh. mpita nyafuta nkayarekura neza, kubyo birayi buri kumiragura bari kuri fagitire yanjye. Mujye muduha neza kuko muba mwariye, mwanyweye. Ese yakama ibyo bintu kuko bivuga nkaho byakubayeho? Kubyo ni ibintu bibaho, n'abandi barabizi, cyane cyane abamotari, abashoferi, nibo bakunda ikimara amafaranga cyane. N'abanyonzi mu kanya Ikitubana turaza ikiduhuza. kubigarukaho. Abashoferi, abamotari, uretse ko ntabwo ari abashoferi gusa, abantu bose b'iki gihe babaye indaya. Hari uretse n'abagore bafite abagabo, ugasanga utaye umugore wawe mu rugo mwiza ufite ikibuno, kujya gufata akaraya k'amafuti kari kunyurwa. Ka turuwasa. Ka turuwasa. Usize umugore Ariko mwiza nawe mu nzu. murakabya, nta nda ya turuwasa ibaho. Cyari umukobwa wambwiye kugira ngo nguhere ayo Zirahari. mafaranga, naguhera ubu. Zirahari, hari Ndaya n'abitwa ngo 300. basenye, umuhasenyise akagarura 25. Zibahise sha, bariyo nzajya kwitura. Urayishaka? Ndaya za turuwasa na senyise. Urayishaka ya turuwasa se ngurange? Ni za zindi zinywa urwagwa, ba bakecuru usanga umumama yanyweye urwagwa, yarangiza agaheka umwana amucuritse, amaguru ari hejuru, umutwe uri hasi. Yazubuka. Buriya ntabwo no kubona umugabo yasinze, aho kubona umugore wasinze, ni sakirire. Ikibazo Usanga iguye ku gikomeye. mwana acuritse umutwe hasi, amaguru hejuru. Amaguru hejuru. Ariko uzi ko ari ibyo, noneho umusaza wasinze urwagwa nawe usanga ariko arakora ingendera, amaboko ari hasi, amaguru hejuru, gutambuka mu muhanda. Buriya ntabwo n'umusaza uko bari kuzi kubona umukecuru wasinze munwa ahetse n'umwana, aba ari ikibazo gikomeye, ahetse umwuzukuru Hari utuntu wiwe. naraye mbonye. Kano kanya igare urisize he akazi? Byanze. Oya, ngewe iyo nabonye ibi biraka, ngewe Yakabaye ndanyonga ngewe. Uyu muntu wamubonye se ni ya gift nakubwiraga? Eh? Ni gift nakubwiraga ngiye kuguha nyuma y'aho ufungurwa. Iyi niyo mpano wanzaniye se? Eh. Mpaguruke ngusuhuze? Haguruka umwiteho kwanza. Hari ikibazo se? Mbe ngufashe akabura, waretse yakamwana karizo nsuhuzanye, reka mbe mbafashije ako ugiye kufatisha inzoga nta nzoga nywa, reka yakagusuhuza undi usuhuzanye uzewe. Ese ubwo Okay. We hagarara, ari gusuhuza, ari igiye gusuhuza, aragara ugiye gusuhuza. Eh, ariko nawe akamwana araza gusuhuza insuhuzo ye. Guma gutya. Kiravuza upfa aha yakamurikiye n'insuhuzo ye, mu kanya nawe uramuha iyawe. Okay, none Uyu mwana ko afite n'ibuno ryoroshye sha, hacyamungu riroroshye. Fatiranye. Sha, riri kujegera rwose. Ikibazo cy'abakobwa rero nta kuri mugira, mwihagararaho kandi ubishaka. Nta mukobwa ushobora kubwira umuhungu ngo wambabarire ukamitura rwose. Amva uzabaza abo nabuze. Abo nabuze. Gise najya gupfa. Ntabwo Kwicwa n'iki se? Niba ntutume mbishaka gusa. Yego ko. Ngo bishaka. Ntabwo wanyima, vraiment, ntabwo wanyima. Eh? Ntabwo wanyima, ntutume Burya mbishaka. Ntabwo nakwima, ariko si uyu munsi niba nari muri gahunda. Eh? N'ubundi birizanirega, ntabwo ari ibintu tuvuga uti. Oya, ariko nta n'ikibazo sha rwose, ndabona uri sawa, ariko twazapanga tukajya muri love neza, tukajya mu rukundo Ibintu neza. by'inzagihe ntabwo aba ari byiza Eh, kuruta tubana. None se akazina kawe ninde, mabuja? Ntabwo ndi nyokobuja, basi umva basi. Yashatse ko ashaka Oya, kumuca. kubera ko njyewe nakunze kubana na mabuja cyane. Ariko sinjye mwaba. N'abakobwa n'abagabo mbita ba mabuja, ko nabanye na mabuja. Yagusuje ngo mabuja nawe. Ah, none se ubwo urumva bafite ubwesikoro? Okay, hindura ukuntu ugiye kubivuga. Umugabo yamwitwa mabuja. Dore kandi mfuha kubi. Kano kayitangiye gufora. Uwo ninde uguhamagara? Bose yakamuha. Allo? Yakamubona ko nabwo ngiye kumuha gift. Subiri moja, subiri moja, subiri moja, ndi muri interview, subiri kidogo. Akabona bari sérieux, yabonye umwana nta kindi kintu ashaka kwiteza. Ni cya kinyamakuru cyitwa Siyaka kiri kumpamagara amakuru se. Buriya baba bashaka interview, kandi buriya aba banyamakuru b'aba youtubers ntiwahura n'ikibazo. Ejo bundi narafunzwe, hari n'umwe wangezeho, ariko ubu yabonye bandekuye, ubwo ashaka interview. Si umugabo ngiye gukunda yari. Kuki bakunda ibiganiro, ariko umuntu yagwa muri tenki ntagire n'umusupportinga n'ubu? Wari wazize iki? Nk'ubu nawe, namwe abakobwa ndabazi, dushobora gukundana gutyo, ariko bankubita amezi 6 mageragere, unsura rimwe, ubwa kabiri sinzongere Oya, ariko kukubona. nyine Tabayobewe wese. Warampaye, nta kibazo na Ese ubundi reka mbibarize, kuki Nguha. uje kureba Yakamwana chérie uri kunywa wenyine, ko nta kantu muzana? Buriya. Sibyo, ndiya karavuga buriya ra. Ariko rero njyewe ibi nta Niguriye njye. Umva wa munyamakuru, kambanze nkubwire. Ndavuga. Njyewe ni uko ugize amahirwe nkabanywa inzoga. Hari n'abagabo buriya bazi kwihangana. Ibaze kubana n'umugore, umugore wawe anywa inzoga, wowe uri umugabo nta nzoga unywa. Njye ndabazi, kandi akanazimugurira. Umugore wawe anywa inzoga, wowe uri umugabo ntazunywa, ukanamugurira rwose. Ntabwo nazikugura ntabwo. Abantu babanye muri ubwo buryo. Ntabwo twara uzinywa na zero. Harya unywa inzoga cyangwa ntabwo uzinywa? Ntazunywa. Ariko se umva mbanze nkubaze, reba nka Kanyombya anywa inzoga, umugore anywa inzoga, Kanyombya anywa itabi, umugore anywa itabi. Umwana se. Usanga muri salon hose bose bacometse intore. Inzoga. Salon yose yabaye umwotsi. None Ese vraiment, ibyo ni byo. Kubana n'umugore unywa itabi Nibyo. nawe urinywa, vraiment. Ubwo abana barinyweye bo. Igihe cyakora Imana izamfashe ngira amahirwe mbane n'umugore utanywa inzoga, njye nzinywe. Uranyanze se aka kanya? Eh? Uranyanze? Oya. Izo story zo ku ruhande, gashaka stories. Mbabarira. Nta Ibyo kintu bintu uri twazageraho. kuzana, ibyo ni byose uri kuzana bibiretse. Yakamwana, impamvu zo nta kintu mwazageraho. Ntacyo twazageraho nk'inzoga, nanjye nk'inzoga. Ubwo na advice, inama ni mu Inzoga kabari. se? None se reka nkwereke, kujya kubona ukabona umurokore nta gitenge afite, kandi inzoga atazinywa, eh? Ugasanga ntatega moto, eh? Ni utubisi cyangwa agenza ibirenge n'utugare, kandi n'ubundi inzoga atazinywa, amafaranga ajyayo, kandi twe tuzinywa. Ntabwo twabana rero, kuko uri umusinzi. Uretse reka Undenzeho. Wanguriye se? Ntabwo nakuguriye. Ntabwo mbese ndi umusinzi wabonye nasi? Oya, uri umunywi rwose, uri umunywi. Nyine. Ko ndewe wagira ngo Yakamwana urashaka kumufata. Ni wowe kiniga amazi rwose. Oya. Wowe utangiye kuzana bya bindi byawe ujya uzana ntazi. Njye mbaca ku mukobwa nkuye mu cyaro utanywa inzoga, nkajya anywa byeri, akanywa ubushera. Eh, nguki? Nkanywa byeri, akanywa Nta ubushera. data, ntabwo byavamo. Ubushera bwa Ushaka turuwasi. kumera nk'abantu ba kera bavugaga ngo ibiryo birunze ngo ni iby'abagabo, ngo noneho ngo n'ihene ngo irya abagabo. Ibyo byari kera tutabizi. Ariko wa mugani uranyibukije, hari akantu nashatse kuvuga. Buriya hari abadamu b'iwacu, agafata abana akabatekera umutsima w'ibigori Bakarya agafiriti. bita kawunga, noneho ya sosi agashyiramo uturayi tw'umugabo. Kubona batetse wenda dodo n'indagara, yakubisemo ubunyobwa n'iki, agashyiramo uturayi twari bugaburire umugabo we, abana akabakubita amazi. Mbese ni kubera iki? Umusaza akaba ariwe urya uturayi shaka. Reka niwe potaje. nyir'urugo. Kandi bya birayi Eh? abikoze Ngo niwe nyir'urugo. Abagabo barabuze. Kugira ngo aze Niyo mpamvu agomba kwita k'uwo mugabo, akamuhereza utwo turayi nyine tumeze kugira ngo aze neza. kumucangacanga neza mu buriri. Kugira ngo ejo atazagera Kugira ngo hariya bamuvangavange. yabona n'undi mukobwa akaba ari we asanga. Abo bana se En tout cas, bazakomeza vraiment, gushakira ibyabo. ngewe iby'iki gihe birakabije. Ebana, cyakora twagize n'amahirwe. Kawunga bayigabanyije, umuceri bawugabanyije. Ugeze kuri angahe? Ebana, ababyeyi rwose mugerageze muhahire abana. 50. Mukore stock, kora stock, niba ari ibirayi, niba ari akawunga, umukobwa Erega ni bimeze akantu bite? nyine kaba kakuriho, mba ndi kuguhindura. Turi no mu kantu ku bwanwa, akantu kagiye kamwana no munsi kandi bari kwitabwaho. Babuja ko nagishyukwa, ko nagishyukwa koko. Ngareba hano gake, ngareba hano gake basi. Mfite umugore wanjye witwa Raisa. Nese ibyo nguki? Mfite umugore wanjye witwa Raisa, aranankopa. N'iri joro twararanye, niyo nayabuze arankopa. Agukopa iki, Yaka? Kukitubanya, kiduhuza, kimara amafaranga. Bivuze ko umugura. Kitubabaza. We Yaka, reka nkibarize, ni umuntu nuwo ugura ukamwita umugore? Ntabwo ngurana, nankopa, ariko nanjye iyo nayabonye ndayazana. None we sinagukopa azaguhera ubu. Kitubabaza. Ntacyo, njye ntungireho ikibazo. Niba bagukopa, njye nta kintu cy'ideni, nta kintu cyo kunyishyura, wumva utuje, ni njye nawe, sibyo? Ariko ntongere kunyita nyokobuja, sinkukoresha, sibyo? Bitewe n'umunsi Yaka ari guterwa. Ese basi wavuze ndeba, nta n'u baje kundeba. None se mabuja koko, mabuja rwose, none se mabuja koko Wagerageje nyine ukareka kumva nabi. Mabuja, kubera ko ngewe maze iminsi rwose ndi kuri iyo gahunda, ubu ntacyo nakumarira rwose. Ntabwo ndi kudemara rwose, wihangane. Ndabyikorera. Ntacyo nakumarira. Ntugire ikibazo, ndabyikorera. Kandi atari kudemara nk'uko bivuze, udahaguruka. Ndamufasha nyihagurutse. Ndakubwiye. Ndayihagurutse ahubwo. None se urabona congo utari guhaguruka? Ntabwo ushobora no kwambara prudence, kubera kuyambika prudence igahita yigunja gutya. Kubera iki prudence? Urumva se? se? Nakwizeye. Eh? Nakwizeye. Ashobora kuba afite imbaraga zatuma ihaguruka niba itajya ihaguruka. Ngo dukorere aho, ariko ko mwavugaga mu rundi ngo ninjye ukorera, abakobwa b'iki gihe barirekuye. Tutirekuye. Ngo tumanuke Kizimbabwe. Yego erega. Ngo bunyama. Waza bunyama. Bareke bunyama. Ngo wanyama. Ngoro kubona ko Reka nala. Ngo yango muganga Ariko arahari. uzi ko muri abiyahuzi neza neza. Ngo yango muganga arahari, twibanukiye ntari. Wansomye ku kayoga sha. Akase nubwo nkukunda, ariko wihangane, nagukunze nako ariko. Yaka, ngo nk'uko wabivuze, wowe udakeneye kubana n'umugore utanywa inzoga, bamunywa inzoga ntabwo akeneye umugabo unywa inzoga. Sasa abakobwa nk'aba ngaba azaguha igikoma. Ashobora kuba ari Mukagatare. Ariko inzoga ubona atari inzoga, ni Knowless, ni Oya. Primus. Iyo uri mu kuganywa Primus rero Hari ibikobwa ubona ari binini bibyibushye kandi ari bya Mukagatare n'amazi bifite. Ibaze murundi yamaze kutubwira. Ari ugasanga nk'uyu maneke Aza amaboko yaje. aravibura rwose. Oya, njya mbona ako gace koramo inzoga, ubona guma Knowless. Imena. Primus. Ese kubera iki abakobwa bakunda Primus na Knowless? Uri Aya magara ya Primus araryoha, ibyo ndabizi, ariko munini ubyibushye. Ese unabyibushye? Sérieux. Ubu njya kubimora se basi, njya kugura ikibuno, njyewe njya kugura ikibuno basi nibwo Oya. nshobora Oya, uri mwiza, ufite agafesi keza. Ariko ikibazo Ariko nawe ufite akabuno gatoya rwose. Erega ubwinshi Sérieux rwose. Erega ubwinshi bw'uburo ntabwo aribwo buryoshye. Nkunda umukobwa ufite ikibuno. Ni ukuri. Rwose umukobwa ufite ikibuno gifatika. Icyo nguyu wakibonye nawe uragize. Uragenze basi. Oya, ntabwo nakubwira. Ariko yakamaze iminsi numva ngo abakobwa bwamanike bateye nk'uko ngo bagezweho. Ni gute we kurazana None se ahubwo hari abakobwa buriya basigaye babikora ubwabo, batingana, bitwa ba lesbienne, mubigenza gute? Okay, nanjye nunyanga leta mba umulesbienne ta none. Umva, okay, ça va. Wibeshye unyanga cyangwa ubikora nawe leta mba umulesbienne, nzagaruka hano none. Iyi ration rero uzayijyanira abandi rwose. Oya, ntabwo wagenda uko nguko, ntabwo wakankaga ibi. Ni ukuri kw'Imana, ntabwo namuha. Yakagiye umukobwa yaramwengara Buriya ibaze nk'abahungu koko, nk'abahungu b'abatinganyi nangwa n'abakobwa. Yaramwengara. Ejo bundi nashimiye Museveni. Museveni yari ari kubarasa rwose abatinganyi. Uzi ko natinyuka guha umuhungu mugenzi wanjye bisou, na bisou ubwayo? N'ibyo byari. Ugatinyuka ugasoma umuhungu mugenzi wawe ko? Wundi usibye bayanyumamo n'abarabarozi. Oya, baba barabaroze rwose. Tukora nashimiye Museveni, yari ari kubarasa rwose, barabakubise. Hari agatinganyi nabonye bamanitse mu giti baragakubita, ariko biranshimisha Nanjye mfite cyane ubwo rwose. bubasha nabakubita nabarasa. Reka nkwereke. Uretse gato muri, urabona izuba ko rimeze nabi, hariya hirya hari akantu k'agapisine nyine tukagira k'agapisine. Pisine hano? Oya, none se ujyanye he? Hano hafi nta pisine yari kubera. Wakuse wabaye ndetse watse nkibeshya, urabona ndi bumukurure. Yaka, Yaka. Uyu mukobwa yambwiye ngo aragushaka, nizo mpamvu namukuzaniye nka gift, ntigeze nkubwira ngo n'uyu n'uyu. Akomeje. Ngo rero icara abanza kugura ibyo agushakira. Mbwira se, nta kibazo. Mbese uri kwiruka ujya hehe? Ntawe ngiye, wowe ukagira Imana. Umva nyine, wenda reka ne kubivugirana kure. Waretse nyine tukajya kugira gutya, umwanya tumaranye watuma ngira ibyo nshaka. None se ko nta marogi haba, ndakwaranja gute mw'abantu? Mu niyo haba amarogi. Ntabwo mbizi, ndabatiza ghetto. Aha ko nta marogi haba, ndakwaranja. Ibyo ntubigire ikibazo, aradutiza ghetto. Ngaho tugenda, ariko utanyicira mu buriri aho kugira ngo nzakugwe mu maguru. Ese nkwiciramo gute? Ntabwo najya kukugwa mu maguru rwose. Oya. Ntabwo ngiye kuzicwa n'akazahoraho. Nyine si ikihe kibazo? Iki ni ikizahoraho, ni nka Primus, nk'uko utamara Bralirwa. Ntabwo ngiye kuzicwa n'akazahoraho rwose. Wejya, umva se, we turagiye, sibyo? Ibyo byo kukwica njye ntabwo ukica rwose ikintu cyose. Twagiye. None se umva se, uri sérieux nyine cyangwa wowe muri blague? Urabona ari gukina baho, ntabwo ndi Ku bwacu zikari sérieux. Wabona nta n'ikariso wambaye. Muri sérieux, zane kamera se turebe ibyo aribyo. Ubugumye tuzakubwira uko byagenze. Bya bintu biri sérieux. Wajya, ntabwo ari hano, twagiye vuba. Mbese mugiye agana, none se ko mugiye mutajyayo warufunguzo warubaye cyo mugiye kwiyaranja hano inyuma? Hasi ubundi wanyu ni uretse yaba ari kure we. Umva, reka nkwereke. Siko abantu bari sérieux. Wanyu yaba ari Cameraman. Hariya ndi kubona hameze neza, reka kabure tuca. Muri douche se? Mwaya wimbaza ubusa, ntabwo usi. Reka mbareke turebe, ko bari sérieux. Umva. Eh? Umva, uyu njyanye muri toilette, njyewe muri toilette njyewe. Waretse ukajya kureba ukuntu ashaka mwiyaranje turebe. Tugenda. Siko abantu bari sérieux we. Ariko se? Bareke turebe ibyo ari byo. Tuze kubakurikira turebe niba biri sérieux. Siko wa mukobwa cyagiye yaramfatiye mu kiganiro nibaza ngo ari muri blague, none aba yafashe ubufuri. Nta mukobwa ari sérieux. Baze kugaragaza ibyo baza kuba barimo, ariko nawe ntubagaragaze, nusanga ari byo ngabo bariya. Siko wa mukobwa ari sérieux. Ese ko ndeba bagiye imbere ya toilette, ubu nk'umuntu yajya kuri toilette akababona shit nawe bakora cyengeye kureka ngenda muteza funguzo yakaba niba byanagoranye yaka. Muradushaka iki? Oya, yaka. Ntacyo nakumenera iyo mikoro njyewe. Umva yaka, umva yaka, umva. Ariko se? Bageze kubangamira abantu ko bakunze, man. Baraza baje kuri toilette. None si ibyo birakureba, man? Kuri toilette se ni toilette? None se muri blague? Blague? Ibintu byaba bigeze aho. Mundi turi kureba, turi None kureba. reka njye ngutize urufunguzo. Wagira kumbangamira. Wanyu ni kure, man. Turamutize, bamutize urufunguzo. Umurundi wagira Witubangamira, man. Bamutize urufunguzo Byaba njyana ibifunguzo uherereye. byawe si? Se ubu nk'umuntu yaza ngaha babona. Umva cyo toka, mvaye wowe. Ibyo ugenda ukavuga. Mvaye hejuru, Murundi. Bose ibyo ntabwo ari sawa, man. Ugenda ndaza kurira umwana wawe ukaza kumagara hejuru n'ibigofero wowe. Umva, nakumenera iyo mikoro njyewe. Kandi ugutumye byanga wabiba. Numva iki se, numviriza iki? Mugenda hano yiyubashe. Ntiyubatse si ibintu. Kundebera kure. Mugenda hano bibashe. Wagenda, man. Hano ni muri toilette z'akabare nk'abantu basa base mujye mwindani. Ariko se abanyamakuru barabarose, barasase cyangwa? Yaka, nk'umuntu yabona bino bintu urabona yabifata gutya. Umuntu azaza kwirira ituru muze kumuhagarara hejuru na za mikoro. Uzi ko uyikanze ubundi wowe. Ikibazo gihari, umva yaka, ikibazo gihari. Uyikanze. Ibaze nk'umuntu yabaje nko Urabona ukuntu nyivamo. Ino ni toilette y'akabari. Ariko Umuntu siko yazanganye nawe bakabasanga tubona mureba. Toilette y'akabari hano ubonye tuneye hejuru yawe. Cyatujyanye. Akabona. Oya, hano ubonye tuneye hejuru ya Siko narazi ngo muri toilette. blague, none mwara muri sérieux. Man, nk'ubu Umva. Ese wase. Kugendera njye kukwereka aho twika, tugende. Se kumba. None se tugiye ko hanze? Tambuka tugende, ndakwereka ahantu tubikorera neza. Oya, ariko mwana pana hano ni kuri toilette y'akabari. Umva, aba banyamakuru wagira ngo bararozwe, aba youtubers b'imbwa. Dani, vanaho kamera yakamana, ntabwo twakongera kumukurikira atatumerera nabi. Abakunzi ba Kigali Tofu, tuzi yuko wa mukobwa ari sérieux ku byo abakora. Mu